Nongeye kubaha ikaze mwe tubana buri munsi, mwe tubana mu biganiro bitandukanye by'umwihariko we wakanze subscribe kuri Philox TV show. Gusa ariko mbere yuko dutangira ino nkuru, imwe mu nkuru zababaje abantu cyane ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse n'ababashije kumenya aho ino nkuru yabereye ndetse no muri aka karere ka Rusizi ino nkuru yabereye. Iyo uyu mukobwa aje gukora amarorerwa, mbere yuko tuyinjiramo ndabibutsa yuko turi mu bihe byo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu gihugu cy'u Rwanda. Icyo dusabwa ni uguharanira kurwanya abahakana jenoside yakorewe abatutsi, kandi natwe tugaharanira kwibuka twiyubaka kandi twirinda kugira imvugo idakwiye. Gusa ariko nta gutindira, ndagira ngo tuze kwinjira muri iyi nkuru yabereye mu karere ka Rusizi. Ni inkuru y'umukobwa wakoze amarorerwa. Iki cyaha akurikiranweho kiramutse kimufashe byaba ari ibindi bintu. Ni umukobwa ukekwaho kubyara umwana agahita muniga. Iyi ni inkuru ibabaje ku rundi rwego, ni inkuru ikomeye cyane bitewe n'uburyo ifite ibintu byinshi isobanuye ndetse n'uburyo ibi bintu byabaye. Gusa ariko mbere yuko tuyinjiramo, kugira ngo umenye uti ese biravaye bikajya, icyo ngusaba ni kimwe, no gukanda subscribe ubundi ugasiga comment na like, tukajya tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. Njye uri kumva kuri mikoro ni Philox M. Gusa ariko ntago ndibuze kugutindira, turaza kwinjirana muri iyi nkuru. Iyi nkuru yaje kuvugisha abantu. Ni inkuru y'umukobwa bita Abizera Marie Asumuta. Uyu ni umukobwa w'imyaka 27, ubu kugeza muri aka kanya afungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ya Nyakabuye mu karere ka Rusizi. Rero icyaha n'umukobwa akurikiranyweho ni icyaha gikomeye cyane ndetse ni icyaha cyongeye gushengura imitima ya benshi, by'umwihariko ababyeyi. Dusanzwe tuzi ko ababyeyi ari abantu bagira impuhwe, kandi iyo amaze amezi 9 twita umwana ni ibintu by'ibihe bikomeye atibagirwa. Rero iyo abyaye umwana ni ikintu gisa nkaho ari ikintu gikomeye abagezeho, kuba afite amatsiko menshi yo kuvuga ati ese mbyaye umwana umeze ute, afite n'amatsiko yo kumurera. Gusa ariko no mukobwa akurikiranyweho icyaha gikomeye. No mukobwa akurikiranyweho icyaha cyo kuba yaramaze kubyara umwana agahita muniga, yarangiza akamwica. Ni kimwe mu bintu byongeye kubabaza imitima ya benshi, by'umwihariko ababyeyi babashije kujya kugise bakabyumva. Gusa ariko abantu bagakomeza kwibaza bati ese ubu umuntu bwagiye he, aho umuntu ashobora kubyara umwana we akahita muniga. Gusa ariko kugira ngo twinjirane muri inkuru ze kumenya uti ese ibintu biravaye bikajya, uno mukobwa ubundi akomoka mu mudugudu wa Jabiro mu kagari ka Musongati, umurenge wa Nyarusange, aho ni mu karere ka Muhanga. Murahazi neza cyane, abatuye muri kara gace ka Musongati murahazi. Gusa ariko uno mukobwa uko byaje kugenda, yaje gufatirwa mu murima w'amateke aho yari yihishe. Gusa ariko ikintu cyongeye kubabaza benshi ni uburyo bamufatira aho ngaho bamusanze afite uruhinja mu ntoki yamaze kwica, wa mwana yamaze kubyara akamuniga. Nyiransengiyumva Anne Marie ni uyu mukobwa wari waherekeje uwo bita Abizera Marie Asumuta. Niwe wari wamuherekeje bajyanye ku kigo nderabuzima cya Mashesha. Avuga ko yaturutse iwabo Muhanga yaje gukora mu ruganda rwa sinema. Gusa ariko avuga ko baturanye aho yari acumbitse yibana mu kagari ka Shara mu murenge wa Muganza mu karere ka Rusizi. Uyu mukobwa rero baturanye muri karagaca, avuga yuko uriya mukobwa yaturutse iwabo aje gukora muri Simerwa, murabizi hari kuri ruganda rukora sima. Gusa ariko Abizera yafashwe n'inda ku mugoroba wo kwa 8 Mata 2025 bigeze mu masaha 9 z'ijoro zishyira ku wa gatatu, murabyumva neza, ku itariki ya 9 Mata. Ahamagara inshuti ye yitwa Claudine ngo imuherekeze ku kigo nderabuzima cya Mashesha ko yumva mu nda hamurya. Umukobwa yari asanzwe afite inda nk'uko abegere hari ababisobanuye bajyaga bamubona. Gusa ariko uyu Claudine ngo ntiyahise aboneka, yohereza Nyiransengiyumva Anne Marie ngo wasobanure bino bintu uko byagenze. Uyu mukobwa yumvise ndimufashe muri ririya joro, noneho ahamagara mugenzi we bita Claudine ngo amuherekeze. Gusa ariko n'umukobwa ntiyaboneka, ahita yohereza mugenzi we bita Nyiransengiyumva Anne Marie. Rero n'umukobwa bita Nyiransengiyumva abisobanura avuga ko byari bimeze. Yavuze yuko bavuye aho bari batuye aho bita kuri Simerwa bageze mu mudugudu wa Kankuba mu kagari ka Mashesha mu murenge wa Gitambi. Abayizera ngahita afatwa n'inda mu nzira, arangije abyarira aho ngaho. Gusa ariko yari yabanje kubwira uriya mukobwa wari umuherekeje ati ni ukuri sinshaka kubyara uno mwana, ndumva ibyo bintu bitandimo, ndumva uyu mwana nashaka kumubyara rwose. Gusa ariko Nyiransengiyumva n'umukobwa wari uherekeje n'umukobwa wari ugiye kubyara yabisobanuye muri aya magambo yakomeje kubabaza benshi ndetse aranabatungura cyane. Yavuze ati ngiye ubundi akimara kumubyara yahise amuniga, ngira ubwoba kuko twari twenyine muri iryo joro, ntabaza ubuyobozi bwaho kwishara twari duturutse ntihagira unyitaba, mpamagara mu mudugudu wa Kankuba mbibamenyesha byose. Gusa ariko uno mukobwa asobanura impamvu yatumye amuhunga akirukanka. Avuga yuko ngo kubera yuko uyu nguyu mugenzi yarimo guhamagara atabaza ubuyobozi n'iki, ngo uyu nguyu yahise amuva iruhande arihuta. Noneho ubuyobozi bwaraje agiye kubwereka aho yabyariye, basanga
yahavuye ariko hakiri ibimenyetso by'uko yahabyariye. Murabizi neza iyo umuntu yabyariye ahantu n'ibintu biba bigaragara neza cyane, ni ibintu bitayobekana ku bantu bazi aho umuntu yabyariye, n'ibintu bigaragara cyane. Gusa ariko bavuga yuko n'abaturage bahise babyutswa bose, nyine bavuga ko ari ikintu kidasanzwe. Abo bose kubyuka abaturage ngo baragiye bamugwaho mu murima w'amateke uri hafi y'aho ngaho yari yabyariye, aho yari yihishe anafite mu ntoki urwo ruhinja yari amaze kwica. Ubuyobozi bumugezeho buhita bumujyana ku kigo nderabuzima cya Mashesha. Gusa ariko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitambi Manirarora James we yavuze yuko bakimara kumenya iyo nkuru y'uwo mukobwa wabyariye aho ngaho akahita yica umwana we, icyo bakoze baratabaye baza aho ngaho yabyariye. Gusa ariko baramubura. Bakimara kumubura rero nibwo abaturage bamusanze hari mu murima w'amateke aho yihishe. Mu kuhamusanga uwo mukobwa, icyo bakoze cya mbere bahise bihutira kumujyana kwa muganga mbere yuko bagira ikindi bakora. Gusa ariko uno munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gitambi mu magambo yaravuze ati yari yabyaye neza umwana w'umuhungu ahita amuniga, kuko yari yabwiye wari wamuherekeje ko uwo mwana atamushaka. Yahise atabwa muri yombi, ariko kuko yari amerewe nabi abanza kujyanwa ku kigo nderabuzima cya Mashesha. Ahageze akorerwa ibyo yagombaga gukorerwa byose by'ibanze, basanga hari ibyo badashoboye bamwohereza ku bitaro bya Mibirizi, ariko acungiwe umutekano ngo adacika. Aya n'amagambo yatangajwe n'umuyobozi nshingwabikorwa w'umurenge wahangaho byabereye bino bikorwa. Gusa ariko yavuze yuko icyo bakoze cya mbere nuko bahise bamujyana ku kigo nderabuzima, barabanza bamwitaho. Gusa ariko bamucungiye umutekano kuko yari yamaze gukora icyaha gikomeye cyane. Gusa ariko yakomeje avuga ko yavuye mu bitaro bya Mibirizi ku wa 4 tariki ya 10 Mata, ahita ajyanwa kuri sitasiyo ya RIB Nyakabuye, aho akomeje gukurikiranwa n'ubutabera. Iyi nkuru y'umukobwa irakomeye kandi iranababaje ku rundi rwego. Umukobwa wamaze kubyara umwana w'umuhungu, yabyaye neza nta kindi kibazo yagize, arangije akahita amuniga akamwica. Gusa ariko nta mpamvu nyamukuru iramenyekana yatumye uno mukobwa abikora, kuko na mugenzi we bari bajyanye. Icyo se abaniye yavuze yuko icyo azi gusa kimwe nuko uwo mukobwa yari yamubwiye yuko adashaka kurera uriya mwana. Rero ni kimwe mu bintu byahabaje abantu ku rundi rwego. Gusa ariko Gitifu mu magambo yakomeje kuvuga yagize ati agifatwa tumubajije icyayimuteye nta makuru yaduhaye, tukizera ko azayatanga mu bugenzacyaha. Uyu mukobwa kuva yafatwa nta jambo yigeze atangaza ryerekeranye n'uriya mwana yari yibarutse, yarangiza akahita amuniga. Kuko Gitifu mu magambo yaravuze ati twaramubajije tuti ese niki cyabiguteye, ntihagira amakuru na make aduha, aratwihorera. Gusa ariko bo bizera yuko imbere y'ubugenzacyaha ari cyo azatangaza. Gusa ariko yagaye icyemezo cy'uwo mukobwa wemeye gutwita, ariko akanga inshingano zo kurera umwana abyaye, asaba n'abafite imyumvire nk'iyo kuzibukira bakava muri izo ngeso mbi. Gusa ariko benshi bakomeje kuvuga bati uyu mukobwa bita Abizera Maria umuto y'imyaka 27 ntago ari umuntu muto wo gubyara umwana, yaremeye kumutwita amezi 9 yose, yarangiza akamuniga akamwica. Nimwe mu nkuru zongeye kubabaza benshi, nimwe mu nkuru zongeye gukora ku mitima ya benshi, bibaza bati ese abantu bo muri iki gihe umuntu bimeze bite? Ese abantu ko bakabije ubugome? Urebye uburyo no mukobwa yakoze amarorerwa yo kumara kwibaruka umwana we w'umuhungu, yarangiza akahita amuniga akanamwica ndetse akanamuhungana, kuko nkwibutsa yuko bamusanze mu murima w'amateke afite uwo mwana mu ntoki yamaze guhitana. Ni kimwe mu bintu byongeye kubabaza abantu benshi, bibaza bati ese uyu mukobwa ari we wamuhanisha iki, cyangwa se iki cyane kiramuka kimuhamye bizagenda bite? Mwuka byaramwe ko ari ibintu bikomeye. Ni inkuru yongeye kuvugisha benshi, ni inkuru yongeye gukora ku mitima ya benshi, ni inkuru yongeye gushengura ababyeyi bazi uburyo igise kiryana, ababyeyi bazi uburyo kubyara ari ikintu gikomeye, ababyeyi bazi uburyo ibintu biba bikomeye kugendana umwana mu nda amezi 9 yose. Gusa ariko no mukobwa bita Mali Asumuta w'imyaka 27 ubu ngubu kugeza muri aka kanya afungiye kuri sitasiyo y'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ya Nyakabuye mu karere ka Rusizi. Icyakurikiranweho cyo nakikubwiye nuko yamaze kubyara umwana agahita amuniga akamwica. Ndagushimiye, twari turi kumwe muri aka kanya. Nge nk'ibisanzwe ni Philox Emicyo, ngusaba ni kimwe no gukanda subscribe, ubundi tukajya tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. Ndagushimiye cyane.